Bambe rukundo, rurabo rwuzuye impumuro, ndangwa ino nyegera nkwegekeho amagambo akwagaza umubyimbo, akakuryaryata mu bwonko, umutima ukagwa neza. Ngwino se gakubita ubuzuru mu buzutu bw'uturabyo twa roza, urakarya amateke ari nge birungo kanyagariza amatwi gatuza karigata imbehe ari nge mboga, karya imbogera ari nge burisho, gakubita amazuru mu buzutu bw'uturabyo twa roza, enda karisha uruhira ari nge rurimi nsoba, gatsindwe kanshorira ibuvoma. Yewe mva urakumvira inshuti kaba karabo mbakayuki, njye ngusura buri masaha mpinde, nkuvugiriza ubuhuha, nkunyuzemo akarimi ninyunyuriza utwuki, hanyuma nkutera akabori mu maguru. Nyuma y'amezi 9 uzibyarira akabebe gahirwe nawe kaba insina yana, nanjye mba umununi, njye nkunyunyuza ubuki. Ndakaba umununi uba umuneke, mpore nguhonda umunwa ntahane umuneza. Genda karindagire karare rubunda, karara umutima udiha uriho utekereza uwo ukunda, kidunde ku mashuka ushishimurwe n'ibyishimo, urakaramirwa n'igituza cy'igitego cyawe, urakararana igitunaro, uwo mutuno ugutera umutuzo. Yewe kabura amahoro wabuze muhoza, ubaze inzira ko yahanyuze. Nuko uragacubira mu isoko isohoka mu murera abana, kabaza inzira ko yahanyuze, kayobozi waba usanzwe uhazi, nimuhura isoni zikwica. Kanyuza akarimi mu kabuno ka gato. Yewe gahore mu ndabo uhiga iroza rizaguhoreza ihogoza. Nuko kiriza umunsi ufumbatse itama baherutse kugusoma, kaninagire ku buriri, gakimbagire ku kirago, gasitare mu kirambi, uture umubyimba mu ndi z'amasugi, gusogota unihire, karira ubudahogora, gatakire ku gitanda, gataki utabanza bavuye kwambara impeta, utuzuguye agacuho, kazindare kazongwe. Uragateshaguzwa utera imitoma, urakavuga ibibaye uvubura amazi, karware urakaremba, kareremburire mu bibero bya runyenyeri, karara irondo kabura iroro kabura itiro, ubwire butane impemu zibare bituze, maze rero itara rizime wagaza izuru, karote dutembera, karote unteruye mu busitani, karara urota umfumbase, nukanguka uburiye ukwirwa ubura umuntu, bucye ujya gufata irembo, gatikura ibiganza mu bigabiro by'ububano, kabura umwanzi nkubera imanzi, kagira ubuntu ugira ibyuma, kagira amahirwe tuyasangire. Yewe urakagira amazi maze umbobeze, gapfa utanshiye inyuma iteka. Urakaba umurwayi nanjye mba umurwaza, nundembuza ngo nze nkurwaze, ndembe nkwiture ku mubyimba, nkande ngukande, duhozanye, duhandane, duhoberane, duhemburane. Gahora unkunda nsaze ngushima, turize rubanda, tuneze imiryango. Gahorana Imana mporane inama, twirerera abana. Uragacirwa iteka ryo kubambwa, usange ari njye musaraba, ari njye nyir'imisumari gusonga, maze bakumbambeho, duhuze imbavu imisambi hige, duhuze imihore rubanda ruvuze impundu, abatwanga bicwe n'irungu. Enda gatura ubuzuru mu buzutu bw'uturabo twa roza, urakaribwa umutima n'ugukunda, akaribwa amabere n'abo byaye, kanyunyuta unyunyu n'uwakunyuze, gapfumbata ikibasumba bugikukereho. Yewe uragatura ururimi mu mukondo wa rukundo, urakaribatirwa ku rwuririro unigirire ivure, kavumbikesamo ivumbi mu ruzizi rw'urugezi, kanyarirwa umuzajoro ari ngejuru. Urakaba igisabo mba umusaruzi, ngusarure nguce umukondo maze ngucundemo. Uragasoma ibisosa nk'isukari, nucura rusange ari ururimi rwa nyiraneza. Ye uragatimbya atimbya umutima nk'ifuku, uwanjye uba umuhigi uguhige, uguhereze uguhanye bihwaniremo, kamenera ibanga uwakubengutse, ndakakwenga butoki umuvura ari uburiri. Yewe uragahekwa buhinja maze usange ari ngengobyi, kicunde ku myicungu, inshundura ari inshamatisho ya rutishikura, karwara ubworo bwo kutambona, karare rwa ntambi wabuze ihoho, gasaro ndirimba, gahogora umpogoreza, gasaro usanga. Karizwe n'ibyishimo. Enda ariko gatura ubuzuru mu buzutu bw'uturabo twa reza. Mvaye kagirirwe neza n'uwo ukunda, maze umare imyaka umuhetse ku nda. Gashavure mbabaye, maze duhure twembi duhozanye. Gasongwe, gasongasongwe, gasogotwe, nako gacukurwe n'uducumu, nako udusonga udusongero tw'imoko ya nyirankunzi tukwahuranye igituza. Umutima ubura ituze, uzarinde unasaza ukirwaye udusonga tw'utwo dusebe tw'ibisabo. Ekarire mu birori ubonye abakwe bataha, maze nindirimba urangare, ninkurembuza urembe, urerembure nkurandatisha ibihozo. Urakarira unanirwa guhogora, ntuhanaguze ururimi wiha ibyo kwahagira. Guture mu gituza, umutima uganze umutuzo, duhuze imisaya imisambi ihige, duhuze inkokora inkoko zibike, ukunde useke, indinga zisuke. Maze rero usunike unsatira, unure ku gisasiro, nanjye niba ujya gucya mu gasusuruko mbe nkwasa amasugi. Enda gatura ubuzuru mu buzutu bw'uturabo twa roza. Gahindurwa urubito n'urukundo rw'ukunda, kagwa isaro unsamure, karore bunyana bihore binyura, kanyiyuhirire rukaramore nkuririmba. Yewe, urakarambagira umuharuro umwe ucyama umutima wanjye, kinovora akaryoshye kandi ari njye munopfu. Karasagwe na Nyagasani mu maso ibisebe bibimanzi. Yewe, Imana irakagukomeretsa ibibero, inkovu ziba amaribori. Urakarara utariye uhaza iryo nkubwiye, kajya gusura ugukunda muhura gusumbya urukumbuzi. Mva ye, aho guhemukira uwo ukunda, urakananirwa kurya no kuryama, maze nujya kunegekara akuramo izi neza muzanzamuke gatane gatanyuke, mbese gatamurwe gatamurwa umunwa n'imitomo utera uwo ukunda. Yewe, gashye gashyuye, gakongorwe n'inkongi y'urukundo ikwishe icyokere, icyunzwe kikurenge, icyuya kibire hose, maze nujya guhana nze nkubere kizimyamwoto. Gakorakore, gakabakabe, yewe kabaragura ibituza byizabiriza, gakorakora amabyimbe ya rubyogo. Mubaye gatobe ibitako bya fiyasa, gasoma ibitabo bya nyirarukundo, karabusa mu ibondo umutima uhaze umunezero, karwarira urukebu wagukebewe imanzi, karora imirari urora nyiramaribori. Yewe, uragashahurwe no gushita amabuno ku bitako bya mutima ukeye, gashishimurwa umutima n'agatwenge k'ubukunzi, gatura ubuzuru mu buzutu bw'uturabyo twa roza. Umva ye, gakuruza akarimi mu imerero ry'umunwa, karindagira iwabo w'izabiriza, agusange mwesurane ku gisasiro, kiyesure muri Nyagasani, kiyahure mu rubogobogo rw'iroza. Umva ye, karyamira ubwoya, mbese inkota y'ubwoya bwa fiyanse, gahwere gahwerezwe no guhobera uwaguhangiwe, gasarire gusanga urusaro rwawe. Ye, uragashumangira ibitama mu bituza bya nyagutambirwa. Ye, gasekura imisaya mu misatsi y'ugususurutsa, gakubita ibitoki mu bitugu bya mutegwaraba, gasomagura imisaya ya Sarama, kanyonga ibinyanyanza bya runyenyeri. Yewe, kajundika injuma nk'injugu, karigata indiba y'akabindi gatari ubuki, urakanyunya akabuno k'ikinyomoro. Enda sha, enda nkutuke nkutokoze nkututse ibitutsi shahu mu ndiba y'umutima. Ye, gakubita ubuzuru mu buzutu bw'uturabyo twa reza. Yewe ye, ngutuke se kanjye kubeshya akababare wambuze kabura ibitotsi naraye irondo, karazwa injuma mu ijandwe, gakorogoshora imishanana y'uwagushatse, gakoze umutima mu mitoma, gatura urukundo mu rukumbuzi, kanyerere ku buriri unyukanyukirwe mu buriri. Bana yanjye, harya ngo hobe hobe itera ibinyoro, gahoza umuhore kwa muhongerwa, kabyoroga ibyano ku byanjye, kambyirimbyira umubyimba, gakuruza akarimi mu kabuno ka gato wambitswe impeta, gakuruza akabuno ku kabero, gashumangire rugozi mu mishibuka y'imishanana. Yewe, umva ye, gacunda bati ibibuno mu biganza bya Nyiraganza, kanyukanyukwa amabondo, umubyimba we umunani mu nda haba urwenene. Yewe, gaterwa amahoro, amacumu aterwa abagome, gacumitwa inkota y'imwemwe mu ntanu z'amabere. Gahenera umuganji mu ijoro ry'urwijiji, umugina uhenera abarozi, uragakuza urukundo ukurakuza ibikori. Umva ibambe rukundo rurabo rwuzuye impanuro, enda ngwino nyegera nkwegekeho amagambo akwagaza umubyimba, kuryaryata mu bwonko, umutima ukagubwa neza. Ngwino se nkutuke nkutokoze, gakubita ubuzuru mu buzutu bw'uturabo twa roza, gakuruza akarimi ku kabuno ka gato.